Ronald Silvera yari akurembera abasirikare mu makerere yamaze kwatibwa kati tumugaridiye mu headquarters za federal police muri Makenge ikira n'akaciko kamaze kutekebwa ko gakakurenderwa Lieutenant Colonel Okum kagera ku investigating details cy'ikintu cyakorewe abasirikare ba Freya makerere finding z'akaciko ako zigenda ku tuwa direction ono how to handle the matter akaciko bwana wekana marokoro mulimo gwako then abanafe abeja amateka n'abalala bajya kusoma report yo barabengereje bayinza ku proceeding in accordance with established laws yakore musirikare yena kati yari amakerere his excellency the president ne commander chief was yawa order kati directive yabera implemented kakati tukuli msikara wena wa UPDF ya makerere.